that. Iyi ntambara y'ishingiye ndashaka kubwira izi investment z'abashinwa billions and trillions ni ukugira ngo bagabanye amadepo y'amadolari bafite kuko ubu ngubu abashinwa uyu munsi ntacyo bashobora gukora abanyamerika kubera amafaranga batuze y'amadolari. Mu bintu mbwiye mise numvamo ikintu muri make basigara bahujwe n'Ubufaransa kubw'amateka ariko kubw'inyagamburiro bajye ku Burusiya protection n'Abashinwa kandi mu tekinike gato ariko ibyo twariho no kuvuga ngo UN kuri hari aho yeshuwe ariko hari naho ifite cyakora nago twayifata ngo tuvuge ko ibyayo byose byabaye zero. Franchement parla kubwa babona ikwiye gukomeza kubaho ikwiriye gukorerwa amavugururwa akomeye ikabaho ariko hagatekerezwa na systeme yayo buri sitari capitalism. Okay, yes, niko bandi bayitekereza se nibiye nyirizina cyangwa no abagize member states bagomba gutanga amavugo nkuko perezida w'Ubushinwa yabivuze n'abandi bakabitereraho. UN kira kintu cyitwa ijambo ryamwe afite ijambo regeje ry'abandi bamwe bakigira abapolisi abandi bakigira ibiki byose bikava mu nzira. Reka turite tunamuzaho kugira ngo tumuvira w'icyarimwe. Perezida w'Ubushinwa Xi Jinping yavuze ijambo rikomeye cyane uyu munsi ntekereza ko aza kubona n'igisubizo nacyo kiri foudroyante cya Donald Trump ntajya ripfana kuko uyu munsi niwe ufite ijambo. Ubushinwa yavuze ko hari ibihugu byifata nk'ari ba boss bisi avuga ati ninde wabwiye ibyo ngibyo bikwiye kuvaho kumva ko turi ku murongo umwe waba ukize waba ukennye ariko turi ibihugu rwose kandi turiho. Nanjye nshyigikiye perezida w'Ubushinwa Chairman Xi Jinping. Ubona si byo yavuze bigishoboka mu gihe ubona bishoboka mu gihe ibyo bihugu byigira abapolisi bisi ari byo bifite ubukungu butubeshejeho. No aho ngaho uribeshye cyane ambara amadarubindi mon frère. Impamvu wibeshye ngiye ibi bihugu impamvu bidupyinagaza bene aka kageni n'aya masysteme y'ubukungu bisa nkaho aribo bayategeka. Mvugamo Banque Mondiale havugamo na FMI ariko igihugu cy'Ubushinwa dushingiye ku bukungu gifite na politike yacyo y'ububanyi n'amahanga ko tivanga muri politike z'ibihugu ku ruhande rumwe nziza kuko rwana ifite wenda izindi ngaruka. Ntekereza yuko igihugu cy'Ubushinwa kiri mu bihugu bishobora guhindura ibi bintu. Niyo mpamvu mubwira ngo Ubushinwa Uburusiya bagaruye system ya bipolar kubaho strategic balance of power. Ibi rero iyo urebye Ubushinwa ukareba Uburusiya ukareba Brazil ukareba Ubuhinde ukareba Afrika y'Epfo mu cyacyo cyitwa BRICS no ko bashaka gushyiraho bank yabo bashobora gukoresha kugira ngo bacounter bashireho ikintu gishobora n'igitutu kuri Banque Mondiale no kwidolari usocyeza uyu munsi kuki Ubushinwa rimwe na rimwe mu bihugu bimwe na bimwe bidakenera amadolari kugira ngo bajye kurangura mu Bushinwa nko murangura bitewe n'isoko rimeze urangura mu yuan banki yabo ifite ayo ma reserve. Zimbabwe même chose. Ibyo bitekereza ko atari intambara ku idolari uyu munsi ubupolisi bwa Amerika bwose bushingiye ku ifaranga ryitwa idolari. Ni ukuvuga ngo idolari amafaranga bavana mu buvunjayi bwabo niyagaruka bakajya gutegeka isi bakayirasa. So umunsi BRICS zaza bagashyiraho ifaranga rishobora kuba exchange cyangwa se ibihugu bimwe bikaboycotting idolari nk'uko Ubushinwa bushaka kubikora n'Uburusiya. Mon frère ndakubwiza ukuri system izahinduka automatically kandi ntabwo ari kera. Ngiye nkubwiye ko mu myaka itarenze 10 Imana izaduha ubugingo uzabona bizaba gihari. Iyi capitalism izatakiye ubuyisi katubitega amaso. Abantu bazirevolta abantu bazagenda bafata ibi systeme bimwe na bimwe babiswanyaguze abantu bazabura akazi bajye kuri aba developers bibi robots n'ibindi mu myaka 15 ibi kandi bizatangira muri Amerika. Ibi rero bibaye ndetse n'uyu muyobozi w'Ubushinwa avuze iri jambo mu gihe hamaze imyaka hagati y'5 n'indi gucyo mike hagaragaye ku mugaragaro noneho ihangana rikomeye mu by'ubukungu hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Abashinwa hakamo gufatirana n'ibihano ku bijyanye n'ibicuruzwa runaka ndetse abanye n'icyo Donald Trump yakoze kuri TikTok ndetse na Nuziriya ibyo yakoze asa nari kubangamira ikoranabuhanga ry'Abashinwa. Wabibonye ibyo ngibyo. Ikindi bivuzwe mu gihe barimo kutubwira mu makuru hano twaravuze ejo bundi kwa gatandatu ko ingabo z'Ubushinwa noneho ziri kongera ibikoresho n'imyitozo zihambaye zisa n'iziri kwereka Amerika ko nazo zihari.
no Ibi bintu ntekereza ko urabibona ute? abashinwa muri teritwari yabo bafite ubushobozi bwo kuba nta muntu wahabavogera. Sintekereza ko Amerika ntabwo ishobora gukoresha imbaraga za gisirikare gupfukamisha Ubushinwa. ntabwo yabishobora, ntabwo byanakunda, ntabwo yatinya. nta nubwo byanashoboka. Icyo ushaka kugira ngo nkubwire rero ku bijyanye n'iby'ubukungu, Ubushinwa nicyo gihugu cyonyine 80% y'isoko ryacyo rishobora kuva mu gihugu bwacyo. TikTok kuyivana muri Amerika ni nko kuyigabanyiriza 20%. Yego ushobora kuyikoraho ariko ntabwo ushobora kugwa. Ibyo ndashaka kubisirikana. Ikindi abantu bagomba kumenya, iki kintu kirimo cyo guhangana Amerika n'Ubushinwa n'ibindi, Ubushinwa bwa outsmartinze Amerika kubera arrogance y'Abanyamerika mu bijyanye n'ubucuruzi. Wowe urasanctioninga abantu bafatanye imikoranire, urashaka kuzana ibintu imposing some sanctions, tariffs n'ibindi ngibyo ngibyo. Ibyo ntibyakunda. Ntekereza ko muri intambara y'ubucuruzi ninde uzayimaginga who is the winner? N'Ubushinwa. Ngenda kubwiza ukuri, Abashinwa bagize amareserve yabo mu madolari menshi. Hari abantu batabona politiki y'Ubushinwa yo gushora amafaranga mu bihugu bitandukanye muri Aziya no muri Afurika, no muri Afurika cyane cyane, bakirengagiza impamvu babikora. Impamvu babikora ni iyi, ni ukugira ngo bivaneho aya madolari bayakonvertise muri assets, hanyuma nibamara kwivanaho amadolari they change the system, idolari bari kubite hasi. Ntutekereza ko Trump atabibona? Nawe he is just fighting to restore that. Iyi ntambara y'ishingiye ndashaka kubwire izi investment z'Abashinwa billions and trillions ni ukugira ngo bagabanye amadepo y'amadolari bafite, kuko ubu ngubu Abashinwa uyu munsi ntacyo bashobora gukora Abanyamerika kubera amafaranga batunze y'amadolari. Ubu Abanyamerika bavuze ngo reka wenda tuvaneho idolari turitesha agaciro, Abashinwa bahomba. Rero Abashinwa ni abahanga cyane, barareba kure, bambaye ibidarubindi binini barimo barakora iki? Baraza muri Afurika kugira ngo ayo mafaranga bayashyireyo abe converted, they get out of the something called dollars. Ahubwo ibyo kuva bari kuza muri Afurika nta nubwo barimo kuzamo gusa mu by'ubukungu n'amadolari yabo, wabonye ko barimo no kuzanamo n'igisirikare cyabo, ibintu bitakunze kuba ntabwo buryo abasirikare b'Abashinwa bakunze kujya mu bindi bihugu. Ubushinwa bitewe na soft way of doing things, kutirata no gushaka kubaha ibindi bihugu bishingiye ku muco wabyo, barabona ko isoko ryaho bagomba gushora imari yabo n'ibindi ni muri Afurika. Ayo mafaranga yabo nubwo bazayakonvertisa, ahubwo nibamara kugera muri Afurika bagomba no kwakira imbaraga zo kurinda imari yabo, kuko barabona hari Abafaransa, hari Abanyamerika. So ibyo byose bagomba kubireba. Erega nabo bamaze gukura, ubu bakeneye icyo bakwita Ubushinwa burabura ikintu iki kimwe ariko kugira ikintu cyitwa glory on international arena, icyubahiro ku rwego mpuzamahanga. Baracyafatwa nk'abantu bari simple, kandi nibyo bituma banakomera cyane. Barafata nk'abantu bari aho ngaho, ubuntu buri aho ngaho, yes, primitive n'ibindi. Ibyo no barashaka kuzamura icyubahiro cyabo. Babanje no kudushyiramo natwe ubwacu kubikoresha by'Abashinwa ari Ishinwa nyine, ariko twari gusanga ubwo ari Ishinwa nyine zikomeye, ariko ibyabo bakabikoresha mu Bushinwa bikajya iwabo. Kuko ugenda urebe, hanyuma dukomeze no kuri hanyuma muri Mali. Kamaze ndeye ku minota mbone ko kubaza mu gihugu cya Mali. Hanyuma baherutse guhirika, turimo turayinywa mwayiba, niko bimeze. Baherutse guhirika ku butegetsi Ibeka, Ibrahim Boubacar Keita. Twihute kugira ngo tuyishiremo. Hanyuma abasirikare bafata ubutegetsi, imiryango mpuzamahanga, imiryango yo mu karere nka CEDEAO ndetse n'ibihugu bitandukanye bibafatira ingamba bibatishwe mugombe mushyiraho ubutegetsi bwa gisivile. Ndibuka icyo gihe abaturage bavuga ati turabyanze, abasirikare nibagumeho, ariko uryo gitutu ni kibi cyane. None babasirikari bari bayobowe na Colonel Major bari barafashe ubutegetsi, babushyize mu maboko y'abandi bantu. Nanze kuvuga ngo y'abasivile, kuko uwo babushyize mu biganza bye ari umugenerale n'ubundi wakivuyemo, ariko ibyo nta kibazo, n'ubundi ni umusivile akungirizwa n'uyu nguyu umugabo uri kureba wari usanzwe akuriye bari abasirikare bafashe ubutegetsi, akaba ari uba vice president. Icyo si nta kibazo kirimo, ni organisation interne ya Mali. Yes. Umugabo wagiye ku butegetsi avuga indimi nyinshi, harimo Igifaransa, Icyongereza, Ikirusiya, yanize mu Burusiya, akaba ari n'umupilote w'indege z'intambara wabigize umwuga, wabyize mu Burusiya, kandi ngo tendansi ze zose ziganisha ku Burusiya.
Mali ni igihugu kiyomoye ku Bafaransa uyu munsi, hashize imyaka 60 uyu munsi leo. ntabwo kiyomoye, cyabonye ubwigenge, kiyomoye nyine kivanye mu cyarigenze. Iki gihugu tuzi cyitwa Mali kigiye kuyoborwa n'uyu mugabo wakuriye mu Burusiya ufite tendance y'Abarusiya, uhise ugitekerezaho iki? Kigiye kuba cyiza cyane kurushaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hano ngewe ndi mu bantu bashyigikiye umugabo burya Vladimir Putin iyo yaguhagazeho, urumva iyo yaguhagazeho guhagarara guhagazeho, biko na kwa Lukashenko ngenda bikubwiza ukuri, mu bantu maze kwemera ko ari abagabo nemera umugabo witwa Vladimir Putin, kuko ntabwo agira indimi nyinshi. Ikindi Mali, kuba uyu mugabo yarize mu Burusi bishobora kwiha amahirwe cyangwa bishobora kuzanamo strategic balance of power navugaga, ku buryo Abafaransa batapfa kwikora ibyo bishakiye mu kubatobatoba, kuko uyu mugabo yabonye abandi barazi be bafitanye relation n'Ubufaransa nk'igihugu cy'abakoroneje, ariko afite na bonds mu Burusiya nk'umuntu wahize. Burya abantu bize mu Burusiya hari ibintu byinshi iyo barebye, na hano urabazi babashuti bacu bo muri hariya yitwa Drujba, niyo batasindiyeyo nyine n'abandi, ariko abantu bize mu Burusi hari ukuntu babona ibintu mbago kanunzanye, ibyo nakazi kawe kawe, batasindiyeyo hari ukundi babona ibintu. no mu Rwanda hari abahasindira bakahapfira, no mu Bihinde barahari, ibyo tubireke. Ariko icyo nemera cyo nuko hari ikintu runaka Mali ishobora kunguka mu mubano wayo n'Uburusiya, mbere na mbere nka protection ibasaba ko bakora politiki yabo neza badatobewe, kuko Ubufaransa cyo bwakora urakizi, bushobora kutivanga direct muri Mali nubwo bahafite ingabo, ariko bakajya bakoresha ibihugu bindi byo muri CEDEAO, twafata nka katalizeri. Yes, Ubufaransa bwajya bukoresha ibindi bihugu kugira ngo bikore iki, bidurumbanye Mali, bibafatira ibyemezo Ubufaransa indirectement benyegezemo n'ibindi nk'ibyo. Ariko niba uyu mugabo ashobora kuba mbere na mbere, ngiye nasitiza ko namusaba ikintu kibiri, urugendo rwa mbere yakora kwa Putin no kwa Xi Jinping. Putin, Xi Jinping, kuko Mali ni igihugu ntekereza yuko gifite byose, kirabura gusa organisation militaire ifatika ishobora guhangana n'ibibazo by'umutekano. Mu bintu mbwiye mise numva ikintu muri make basigara bahujwe n'Ubufaransa kubw'amateka, ariko kubw'inyagamburiro bajye ku Burusiya protection n'Abashinwa, kandi n'Abarusiya bafite iyo nyota yo kugaruka muri Afurika. Urabona n'abasirikare batangiye kuzana n'abasirikare iriya, umva ntibakoze imyigaragambyo basaba ko Uburusiya buza se. Ndabyibuka abaturage bavuga ngo turashaka Uburusiya, none ubu ngubu Uburusiya buraje nyine. Icyo mvuga rero, Umurusi namara gukandagira hariya uzabona akavuyo, iterabwoba bashyirwaho wenda riri community international zasobanutse, bizagira ahantu umupaka. Ngenda kwereka abarayizi nka batanu bagiye kuba abuyu mugabo wa Mali. Uwa mbere Uburusi, uwa kabiri Umushinwa, uwa gatatu igihugu cya Egypt. Ngenda bikubwira kandi bibona. Ibisigaye bindi byose bizatorwa nuko akina ikarita ye ya diplomasi, ariko ibyo bihugu bikeneye nka fondasiyo yo kutamujegeza kugira ngo ashyire mu bikorwa gahunda ze atekanye. Ikindi kirimo hano, nimwitegure yuko ibitero ushuma by'inyeshyamba bigiye kuba byinshi, zigaragiwe indirectly, zirimo hari ibyo zikora bindi utamenya, kuko rega double standard iri hano ku isi, ibintu bakina muri ubukino bukinwa n'abari. Mali ni igihugu cy'ingenzi cyane ku Bufaransa kubera iki, uranium. None se wavuga ati nkanjye, ariko nkabivuga gutyo, ni icya mbere najye gusura Uburusiya n'Ubushinwa, ariko icya kabiri yirukana ingabo z'Abafaransa ziriyo. Ibyo ni ibintu utakora zagenda. Reka nkubwire, birashoboka. Igihugu cyigenga gifite uburenganzira, n'ubundi hari amasezerano n'abaharazihazana, si igitugu kuyasesa, nuko ari ibintu babyihishe nyuma y'amarido, ariko birashoboka mu gihe amaze kubona izo mbaraga. Ariko tunabyibuke neza, n'uyu nguyu yabaye forome hehe mu Bufaransa, byose birimo biravanze. Uyu mwungirije, yes, yize mu Bufaransa, numwe mu basirikare batamaze igihe kinini mu gisirikare, no mu Misiri ngira ngo yize. Yes, nakubwiye nti ibi bintu birashoboka. Aba bantu bashobora gutuma igihugu cyabo bagitunganya banyuze mu buryo bashobora kubona support mu bihugu bimwe na bimwe. None se ku bwawe urabona uyu washyizweho retired colonel general, colonel major, urabona
agiye kuyobora cyangwa agiye kuyoborerwamo inyuma ye n'uyu nguyu umwungirije? siko nabitekereza kuba afite background mu gisirikare akaba yari on the same rank with this one, buriya mu gisirikare harimo kubahana. Nicyo kintu cya mbere nkunda igisirikare, bashobora kubahana, ariko nanone niba afite ubumenyi mu bijyanye na administration isanzwe, civilian administration, byaba ari akarusho. Bizaterwa uburyo azakina amakarita ye n'uburyo azabifriendinga abantu bo muri CEDEAO, kuko byanze bikunze nawe agomba kubikora. Nanjye kubwira kuri CEDEAO, Yes. urabona aba basirikare batagize ubwoba bwa CEDEAO kuko itariki ntarengwa yabahaye n'ibyo abategetse nibyo bari gukora. Icyo nakubwiye ngiki naragusobanura nti ikosa abasirikare bashobora gukora ni ugushaka kumenyera bagakora military junta, bagashaka kuba intagondwa, bagakora ubutegetsi bwa gisirikare. Ibyo ndavuga nti bashobora gushaka umusivile bagakora uburyo bamukoreramo ko yakora byose, ariko bashatse umusivile. Rero ibi ngibi urabona ko babitekereje neza, naho ubundi bari bagiye gushyira igihugu mu kaga, bakazanatakaza vuba na popularity y'abaturage. Hari ikindi kintu nabonye, hari amashyaka ataravugaga rumwe na IBK yari yatangiye kuvuga ati ubu turi kumwe n'abasirikare, harimo nka M5. None abangaba M5 bashyize ku ruhande, ibonye ko bashyize ku ruhande itangiye gusakuza ngo ariko ibi byemezo bafashe nta ruhare twabigizemo. Uzi igisubizo babwiye, avuga ati twaracecetse, IBK arabananira, mureke twe dukore, twe twamushoboye. Urabona ahubwo batagiye gupyinakaza amashyaka atavuga rumwe n'umutegetsi. Bagiriye inama, biroroshye cyane ko banetereza no mashyaka bose icyo bapfa nta kindi ni umugati wa Mari. Sibyo? No, ndahagije kuko Mari gusubira inyuma cyane. Ariko icyo bakora ngiki, bakwiriye mu by'ukuri bakwiriye kureba uburyo bahuza impande different functions mu rwego rwo kuzana political stability, kuko icyo bakeneye gikomeye cyane, bakeneye internal political stability. Sini unyumva kuri icyo kintu, bakeneye stabilité irenterine mu buryo buri politiki. Ni ukuvuga ngo nabo bantu ba M5 nabo bakeneye kubaha imyanya mu butegetsi, ntibagerageze gukerera ikintu gishobora kuzatuma nanone babona abandi bantu bahanganye nabo imbere mu gihugu. Njye ndatekereza ko ibyo bintu ari ingenzi. Hanyuma hafi y'iki gihugu ndabona batwongejeho utunota nka tungana iminota 10. Hafi y'iki gihugu hari ikindi gihugu cyitwa Cote d'Ivoire. Hariyo amatora ya perezida ateganijwe mu minsi mike ishize nibwo bemeje za candidature, bakuramo ya Guillaume Soro, bakuramo ya Laurent Gbagbo wirukanwe n'abafaransa n'ubundi, hanyuma barekiramo abandi. Nabonye umugabo umusaza witwa Henri Conan Bedier yahamagariye abaturage gukora icyo bita désobéissance civile, civil disobedience, kwanga ibyo ubuyobozi buvuga, ngo kubera ko bashyizemo ibintu biri anticonstitutionnel, no kuvuga binyuranye n'ikitegeko nshinga ry'igihugu cyabo rivuga, bakemerera perezida uriho kongera kwiyamamaza kandi yararangije manda ebyiri, bivuga ko itegeko nshinga bivuga ko nta muntu urenza izo manda ebyiri. Uratekereza ko iki gihugu kigiye kongera kugwa mu kaduruvayo nk'ako cyaguyemo bajya kwirukana Laurent Gbagbo? ngira ngo ariko na Bedier yavuye harimo akaduruvayo. Icyo ntekereza urwishanka ruracyayirimo. Guhera General Robert Guei yafata ubutegetsi kugeza apfuye aho bamurasiye mu gashyamba arimo asoma ibitabo bya Colonel General de Gaulle na Mwarize, biragaragara yuko iki gihugu ntabwo cyongeye kigira stability. Icyo tuvuga ngiki nuko byanze bikunze hagomba kuzaba imyivurumbagatanyo no kuhakanya ibiri mu gukorwa. Urabyumva? Abanyacote d'Ivoire ubwabo kugeza uno munsi bumva Laurent Gbagbo ari wari ufite umurongo nyawo. Nabyo nyura muturage azanyimuye handitse ngo Laurent Gbagbo aujourd'hui ou rien du tout. Bako ubu niwe dukene, niba adahari ubwo nta kindi gihari. Laurent Gbagbo n'umwe mu bantu bari bafite umurongo nyawo. Ngiye Laurent Gbagbo naramwemera smart kweli. No, ngiye Laurent Gbagbo umusaza uri very smart. Ikintu Laurent Gbagbo yazize nakagambane k'abafaransa completely and square. Ko yibi yakoze akabarasinga bariko. Yabarasiye hehe? Ibwaki ni mu Faransa. Sibyo nabwira se bira bakoze si bya by'intambara byo kuza gusenya ibikorwa remezo n'ibindi nk'ibyo ngibyo, guhagurutsa indege ukarasa mu kindi gihugu. Ikosa ryabayeho nuko kugeza uno munsi inteko nshinga amategeko ya Cote d'Ivoire itashoboye gukurikirana ibyaha byakozwe n'ingabo z'abafaransa. Uyu munsi wa none Laurent Gbagbo niwe mucunguzi mbona. Ese sura bari mu kwambara babumbika ibyenda bya gisirikare. Uyu musaza ni
niba ari iby'abaparakomando niba ari ibya special force. Laurent Gbagbo niwe njye ntekereza ko ukwiriye kumuha amahirwe akiyamamaza. Yes, n'uriya musaza nawe ariko nari Bediye ashaka bamureke yamamaza yakora iki, ariko uyu munsi wa none ndashaka ubirebe. Il faut voir ibintu bigiye guteza ibibazo bikomeye cyane. Reba Laurent Gbagbo ariko nari Bediye wongereho Guillaume Soro we bamwangiye kwiyamamaza, ariko urukiko rwa Afurika rwavuze ko nta mpamvu yo kumuza kwiyamamaza, bakwiye kumureka kwiyamamaza. Ibi ngibi rero ni ibintu bigiye gutuma Cote d'Ivoire bakaduruvayo. Ikindi nshaka kugira ngo nkubwire, kandi cyari igihugu cyiza, ariko uyu munsi wa none ntekereza yuko ubutegetsi manda ya gatatu ya Ouattara ishobora kuzaba manda mbi cyane, ishobora kuzaba nka manda ya Pierre Nkurunziza. n'ubundi zawe na manda y'inshimutano, kuko azatsinda amatora, azayiba, ariko azaba yarashimuse, azayiba ingoma. ndeka nkubwire azayiba, ariko ubu ndabona bizana abapuki, abantu bamwe nakwita ko ari abasaya n'ibindi. Ndatekereza yuko Bouaké ishobora kongera kwivumbagazamuka ku buryo bukabije, kandi yari en pleine reconstruction, barimo kuyubaka ubu ngubu igiye kongera ijye hasi. Zabireba. Undi ati mwaramutse, iyo murebye mubona ubukoroni buzarangira ryari muri Afurika? Yes, agarutse. Ntabwo buzajya burangira kuva tugitega amaboko. Undi ati bonjour, ndabakurikira. Bwa mbere buri mu mitwe yacu. Ati ndabakurikira, ati Kenisi bidaro bidi binini nibyo pe arabyambaye ntabikuremo. Ati nibyo koko intambara ihari ni yifaranga, ariko Kenisi numva yaba ari gufana abashinwa, kuko numva nta kintu cyakuraho kuba umupolisi w'isi, kuko igihugu kizaba kiri world super power, kizakora n'ubundi ibyo Amerika irimo gukora. Abandi benshi barimo kunsaba Rwabwiga, ndimo no kumubageza ariko kuko undi akavuga ati abazamu nta kintu mbijeje maze kubona ifoto ya Rwabwiga. Undi akavuga ati ubwo aho mbacecetse nuko mbonye abantu barimo kunsaba ibintu byinshi, ariko iyo bagusaba nibyo byinshi, ariko turabibaha bihari. Bati ariko umuryango w'umujyi ukora akazi gakomeye, kuko bafasha ibihugu birimo umutekano mugiye kurangira. Urugero, bagaruye umutekano muri Congo, ariko Amerika ifite ubushobozi buruta bw'Ubushinwa pe. Congo yahe? Congo Kenisi bemeranye n'umuntu uvuga ko Congo hagarutse umutekano kandi mu gucikamo n'ibice. Undi ati abakire bose banyunyuza abakene ni kwisi iteye. Undi ati ntacyo UN maze rwose nigende. Undi ati ndi rutonde ku mashuri muri Rwamagana yo umukire wese anyunyuza umukene. Ibyo bihugu rero birarengana, n'ubundi ibyo byahozeho bizanahoraho. Ni Munyaneza Ibrahim Rwamagana. Undi ati ibyo muvuga niko bimeze, ariko hari n'ibyo UN yakoze nubwo ari bike. Undi akavuga ati ariko ubundi uretse Bibiliya abantu bakigenderaho imaze ibinyagihumbi, nabwo ari uko batinyishwa baterwa iterabwoba. Ni iki kindi cyamara imyaka ingana nk'iyo ngiyo kitaravugururwa? Ubu koko isi yo muri za 40 uburyo yari iyobowemo babona bwakorana n'ubu muri za 2020. Ngo akavuga ati mwaramutse, polisi yo guha amahirwe abagore mubona izarangira ryari? Ni ikibazo yibaza. Ntikarangire ati mbibajije kuko ahantu henshi usanga amahirwe menshi akigenerwa abagore, ko amategeko ari amwe, nta kuntu hacungwa gusa uwabuzwa uburenganzira bwe, ariko amahirwe akaba angana kuri bose bitabogamiye gusa ku gitsina gore. Ntekereza yuko muvandimwe bizahora bibiri uko biri kose, reka tubyumve kimwe. Nta n'ikintu binatwaye, ariko ntacyo bitwaye. Kandi niyo umugore ateye imbere, sintekereza yuko atera imbere agacura umugabo we cye w'igisambo. Ibyo rero ni nkuko habaye n'umugabo w'igisambo waya akakora ibintu byose agahuba agapfa nabi. Ariko unsubiza kuri uyu nguyu, tumenye yuko no mu miterere uko bimeze, amahirwe menshi abagabo barayabonye ku buryo buhagije. Guteza imbere abagore bashyiramo women empowerment mu bijyanye n'ubukungu, njye ntekereza ko ari ibintu byiza, ahubwo hagiyeho na women development bank, njye ntacyo byaba bintwaye. Sibyo? Kandi ubwo ndimo ndabwira abagore bazi gutekereza, ni mwitekereza iyo banki ishobora kugira abakiriya benshi, n'abagabo twayigana kubera twizeye ko abagore ari abacungamutungo beza. N'ubundi nubwo wenda baba batadushyize muri ya gahunda ya nkunganire, ariko tugiye mu zindi gahunda zihari baduha.
dufite serivisi zose zitureba. uyu ati uyu muryango wabaye umutaka ukingira ikinyoma ibihugu by'ibihangange mu bihe uburenganzira bwo gukomanyiriza ibihugu biri mu nzira y'amajyambere kugira ngo bitubure umutwe ngo byubake politiki n'ubukungu bubirengera. Undi ati nabyo ntibyari gushoboka iyo batahaba nako n'akazi hari abantu babibashimira. Undi ati igitangaje n'uburyo usanga ibyo bihugu bigize akanama gahoraho usanga byikura mu masezerano amwe n'amwe aharanira uburenganzira bwa muntu aho kuyanoza. Nka ziriya za Amerika ntizikuye muri rwa rukiko mpuzamahanga cyane ufashe umunyamerika mwagwa mbiri. Undi ati kuri ijana ku ijana pe gusa biranagoye kubihindura kuko akaruta kandi karakamira igihe cyose tukirya kuko barambuye ibiganza byabo twabwacu nta gushyira hamwe ngo twishakemo ibisubizo tuzahura munsi y'ibirenge byabo mpaka tumenye agaciro kacu. Undi ati ubundi twakabanje gusuzuma tukareba neza ubundi abawushinze ni bande, ese ibihugu byose birimo ni ibihuza b'ibikorwa cyangwa n'abafatanyabikorwa. Nge mbona uriya ari umushinga wizweho neza kandi utapfumura ngo urebe mu ndiba y'umutima wayo. Ati ibyo nibyo koko nta kintu na kimwe wamaze uretse kwishakira ari peteroli n'amabuye y'agaciro gusa. Uyu ngo aravuga uwitwa Iyamuremye David aragira ati Gasogi n'akataraza izakazana intare mu mujyi, Misire mu mujyi, ibyo bintu birakora iki mu mujyi koko birawurinze. Biravuga ati ndabemera cyane. Ati uwitwa Niteze Umuremyi Jerome aravuga ngo vuga ivyuzi. Abwira nde sinzi icyo avuga. Vuga ivyuzi nuko yanditse mu kirundi ngo vuga ivyuzi. Right, nizere yuko amerewe neza. Hano hari abandi ubutumwa bwabo bwo ni bwinshi cyane turimo turabureba. Ureba n'uburi aho ngaho mu minota mike dusigaranye. Uwitwa Enosa Nganabasiga aragira ati turabahaye yambu ngira ngo n'abandi uretse mwaramutse tireka nkubwire ababisabaga barabasilamu babasaba iki ariko garuka kuri byandi twavuga. Yarimo arambaza ngo droit de veto ibihugu bitanu mu bivugo ngira ngo twayivuzeho. Bifite droit de veto. Yes, twavuze twavuze Leta Zunze za Amerika, Ubushinwa, Ubufaransa, Ubwongereza. Harya igihugu cy'Ubuyapani nacyo cyakikubisaba. Yes. Ubuyapani ko bapfa kucyemera. N'Ubudage bwo maze Ubudage burya babe kubukumira kubera intambara bwari bwashoye. Ariko Ubudage igihe kirageze ko Ubudage nose ko bakumira ko ushoye intambara bukaba bwo basuplying ibikoresho bya gisirikare. Ibyo nabyo ni ibindi biri aho ngaho. Ahubwo baje gusanga igisirikare cyabo cyari yubatse ku rwego rwo hejuru birenze nuko babitekereza aho. Kabisa kandi uzabona none amahana zagwa nibaramuka bahagurutse. Sinheza ko Abadage uno munsi bagitekereza ko basubira mu bintu nk'ibyo. Ariko hagize baza no parapara bahaguruka. Nose bareka bakazirikwa gutyo gusa amaboko inyuma nkuko Abanyafrika bazirikwa. Hano hari umuntu witwa Sharire ngira ngo ari Burundi. Aravuga ngo TV hano ngo ifise abakozi babiri gusa. Wowe wona ari bangahe? Ndi nguri hano. Abikunda kuba ari hano. Hano akazovuga ngo umva ngo iyo ntare yakanwa uzajya uyireba wenyine kuko nta mufana uzabona mu kibuga pe. Ariko ko biri kose nibataza bashora ariko bana bareba no kuri televiziyo ariko babyumva no mu bitangazamakuru influence intare yakandwa izakugeraho wabishaka utabyemera. Ariko hari igihe igikoko kikaze cyane umuntu abadashaka kugira ngo kitamubona ukakima amaso ngo mutarebana. All right. Ngibyo rero nguko twasoza ndabona twasoreza aha ngaha. Murakoze cyane mugira ibihe byiza Imana ibarinde.